Bamwita Run-Up, umuhanzi mwiza, umuhanzi wabashije kuba yatsinda. Ni nyuma yo kuba yakora ibintu byinshi bigiye bitandukanye, akagerageza gukora hiti bikanga bikagorana, agakomeza akavuga ati uko byagenda kose intego ni ugutsinda, ati uko wanyita kose, ati ngomba kuba nagera ahantu nifuza kandi nkabasha kuba nakora ikintu gikomeye ku buryo amahanga n'ibinyamakuru byose ari njye bizavuga. Uwo ni Run-Up wabashije kuba wanyura muri byinshi bigiye bitandukanye, ariko akabasha kuba yakora ikintu kimwe mu mwaka kikabasha kuba cyatera imbere bikabije cyangwa se bishimishije cyane, dore ko ubu tuvugana Run-Up niwe ufite indirimbo nziza hano mu Rwanda, dore ko yarebwe na miliyoni 10, ikaba rero yabaye indirimbo y'umwaka, yarebwe na benshi cyane, dore ko Run-Up abenshi bagendaga ngo bamuca intege bamubwira ati dore wowe nakajyamo, ariko Run-Up akavuga ati ko byagenda kose ngomba gukomeza nkakora, ninava mu byo nagiyemo, ngomba kugerageza nkazamura urwego rwanjye, dore ko anagenda avuga ati ntabwo nari nzi ko byagenda uca, ati ndashimira buri umwe wese wagize uruhare rwo kuba yanshigikira, yaba yararebye indirimbo zanjye, yaba yarazipositinze ahantu henshi hagiye hatandukanye ku mbuga nkoranyambaga, ndamushimiye. Agenda avuga ati nimwe b'ingirakamaro abantu mutureba, ati ndabashimiye rero mukomeze mudushigikire mu byo tugerageza gukora byose. Run-Up agenda avuga ati njyewe byanunguye, dore ko ntabwo nari mbyizeye ko byagenda utya, ariko niyo ntego nari mfite, ati nubwo byari bigoye ariko nabashije kuba nakora cyane kugira ngo nzabashe kuba nahigura intego niyemeje. Ariko Run-Up se uribaza ati se gute yaba yararuhije ibi byamamare uzi, akabirusha kuri buri kimwe cyose, ibi byamamare nk'aba Bruce Melody, ba The Ben, ba Chris Easy, n'abandi benshi bagiye batandukanye mu byamamare bifite ingoma hano mu Rwanda. Ariko mbibutsa ko iki gihembo cyahawe ibyamamare byinshi bigiye bitandukanye, byahawe ba Rocky, ba Junior Giti, ba Chris Easy, ba The Ben, ba Bruce Melody, ba Diezdora n'ibindi byamamare byinshi bigiye bitandukanye mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Bagihaye Israel Mbonyi, bagiha Dorcas na Vestina, ariwe MI Empire, ariwe Irene Murindahabi abereye manager, ndetse n'ibindi byamamare byinshi bigiye bitandukanye. Ariko mbibutsa ko Run-Up ariwe wabashije kuba yagira indirimbo yarebwe cyane mu Rwanda, cyangwa se uyu mwaka niyo yabashije kuba yakora hit ikabasha kuba yarebwa cyane na miliyoni zirenga 10 nk'uko babitangaje. Nawe yagiye avuga ati ndabashimiye rero, muzakomeze munshigikire, nibwo bima imbaraga zo gukora ibindi byinshi bigiye bitandukanye, bityo nkabasha kuba nakora indirimbo nziza ikabasha kuba yatrendinga ndetse ikazamuka, dore ko avuga ko umuziki we ashaka kuwushyira ku rwego ruri hejuru mpuzamahanga, kugira ngo bazabone ko ibintu by'umuziki bifite ingirakamaro. Agenda avuga ko umuziki
ubwo nk'uko bagenda bamwe bawusebya agenda avuga ati ibyo ntabwo ari byo, ati uyu muziki ati si ukurisha hiti cyangwa se si ukwamamara gusa, dore ko byanagutungira umuryango ndetse n'abawe bose. Rero nshuti twakomeje kubana muri iki kiganiro, nk'umutsa ko nimba utarakora subscribe yikore kugira ngo ibindi biganiro byiza biza bikugeraho ku gihe. Mwari kumwe na Benjamin, ndabashimiye, Imana ibarinde, ndabakunda cyane. Cyawu cyawu, Noheli nziza ndetse n'umwaka musha muhire.